Unyemerere nongere ngusuhuze. Umugani wa Rukara ngo yambu, bambwiye ngo yambu, ati yambu yambura abana. Ariko uyu munsi unyemerere nongere ngusuhuze cyangwa se nkuhe yambu. Ku bakoresha yambu ndayibahaye, ku bakoresha assalamu alaikum ndayibahaye, ku bakoresha Yesu akuzwe ndayibahaye, Yesu ashimwe n'izindi, ku bakoresha jambo ndayibahaye, ku bakoresha salut mbahaye indamutso mu ndimi zose zishoboka. Murakoze rero wowe wabashije gukurikirana ibiganiro bya B&N TV Show. Nk'uko bisanzwe nta gahora gahanze, niwumva B&N nta kikugezaho si uko kiba kidahari, ahubwo iba ikigitekerezaho cyangwa se ikigikoraho ubushakashatsi. Uyu mwanya rero wowe utarakora subscribe unyemerere uyikore n'umutima uguwe neza, kuko subscribe isaba umutima, ntabwo isaba byinshi. Subscribe si umutwaro wikorera, subscribe si inguzanyo urinda kujya kwaka muri banki cyangwa se n'ahandi. Subscribe rero ni igikorwa gito ariko kigora abantu benshi. Nyemerera ugikore niba koko nawe utagorwa n'ibintu bitoya. Urakoze kuba uyikoze cyangwa se nawe warakoze kuyikora. Nawe kandi wumva ibiganiro bya B&N TV Show ugakomeza udakoze subscribe, wanyemerera ugahinduka ukabikora nk'unywa umuti, niba basi bitakuri mu mutima ariko bikore nk'unywa umuti. Urabizi ko umuti nturyoha, nturyohera, ntugira gute, urushaririye kandi umuntu akawunywa kugira ngo agire icyo akoraho nikigeraho. Urakoze rero wowe wakoze subscribe kuri B&N TV Show. Uyu munsi rero tubazaniye iki kuri B&N? Tubazaniye byinshi, twanabaye byinshi, ariko ibyo ubona ni bike biracyaza. Urebye neza rero urabona amafoto hano ya package cyangwa se amapaki y'ibinini. Ibinini bibaho turabimenyereye, ndetse umuntu utarakoresha ikinini nta nubwo navuga ngo abaho hehe. Byagorana kuri B&N udakoze subscribe ngo tubashe kujya dukomezanya. Nonaha rero ubu tuvugana twabazaniye byinshi biri mu byegeranyo by'inzobere mu buzima ku isi cyangwa se mu bijyanye n'ubuzima ku isi. Icyicaro gikuru rero cy'ubuzima mu isi aricyo bita OMS cyaje kwiga, kiricara, kiratekereza, kireba ku mpande zombi, haba ku gitsina gabo n'igitsina gore, isanga mu by'ukuri hagomba kubaho uburyo haringanizwa urubyaro bitanyuze ku mugore, bishobora kunyura ku mugabo. Ngira ngo rero niyo mpamvu laboratoire cyangwa se laboratoire yayo imaze iminsi ireba kuri icyo kintu, ariko ubu tuvugana habonetse umuti wa nyawo urambye. Wivuga ngo umugore wawe yajyaga muri onapo ikamugwa nabi, inda zikavamo se bikagenda gute? Oya, noneho ubu siko bimeze. Kuri B&N udukoreye subscribe twabasha kujya tukugezaho byinshi. OMS rero, icyicaro cy'ubuzima ku isi, cyaje gushaka umuti n'igisubizo kirambye ku badamu cyangwa se ku bakobwa onapo yagwaga nabi. Niyo mpamvu yicaye iratekereza, ikora ubushakashatsi mu buhanga n'ubuzobere bwayo. None OMS uyu munsi tuzaniye ikinini umugabo ashobora gukoresha ntatere inda. Ubwo ni ikiringaniza urubyaro ku mugabo. Ibi rero ni inkuru mpamo. Ibi binini byamaze gusohoka, ariko wakwibaza ute se turabisanga he? Ese biragura angahe? Tegereza gato, wowe utarakora subscribe ubanza ukore subscribe, turaza kukugezaho n'ikindi gice cy'iki kiganiro kisobanura neza buri kimwe, aho ushobora gukura ibi binini biringaniza urubyaro ku mugabo. Ushobora kubikoresha rero wowe mugabo udashaka ko umugore wawe aterwa inda itateganijwe. Niyo rero icyo kinini habaho kugikoresha, rwose kirizewe kandi 100%. Ninkubwira ngo 100% wumve 100%. Nta ngaruka kigira, kandi si ugufunga umura ngo uvuge ngo bigenze bite ko umura ufunze burundu. Ushobora kugikoresha uyu munsi ntutere inda, ariko ejo wabishaka ugatera inda. Kora subscribe rero tubashe gukomeza mu kiganiro gikurikiyeho, tunagusobanurira buri kimwe cyose na byinshi birambuye, naho wabona icyo kinini n'amafaranga ushobora kukibonaho. Abamamyi batazagutuburira cyangwa ngo bakubeshye baguhe igikukuru ugira ngo nicyo kinini. Wowe rero niba ushaka ukuri cyangwa se inkuru mpamo, wadufasha ugakora subscribe kuri iyi channel, tukabasha kujya dukomezanya umunsi ku munsi, ndetse n'inkuru nshyashya igezeho ukabasha kuyibona no kuyisoma mu ba mbere. Urakoze rero utwemereye gukora subscribe, natwe naho utaha. Ciao ciao.